Ku gicamunsi cyo kuri wa gatandatu mu mudugudu wa Gisaka mu kagari ka Mahango mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma mu murima w'imyumbati uri hepfo y'umuhanda hagaragaye umurambo w'umusore bigaragara ko ari mu kigero cy'imyaka 25 na 30 y'amavuko. Ababonye uyu murambo baganiriye na BTN nubwo banze kuduha amajwi n'amashusho yabo badutangarije ko uyu murambo wabonetse ahagana ku isaha 8 z'amanywa. Ubwo hari umugore wari ugiye kwa muganga akamanuka hepfo mu gahuru agira ngo yirwaneho akahabona imyambaro n'amaraso akayikurikira agahita abona uyu murambo w'uyu musore bigaragara ko yasanganywe ibyangombwa by'ubuhunzi aho bikekwa ko yari impunzi yo mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi yari iri mu nkambi ya Mahama. Nubwo batinye kugira icyo badutangariza mu buryo bw'amajwi n'amashusho ntibatinya kuvuga ko nyiri uyu murima yakagombye kuryozwa ibi ngo kubera yuko bakeka ko ariwe wabaye wamuhitanye ubwo yaraje kumwiba imyumbati akayimutsinda. Bamwe mu baturage bemeye kugira icyo badutangariza bagize bati okay sasa ukikije ibyabereye hano uriya muntu wapfire ntabwo waba ufite nyinshi cyane kubera iki Umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Mahango nawe yagize icyo adutangariza. Okay. Hano twasanze abantu bari hano bavuga ko hari umurambo wahabonetse si umuntu waba umutajya muri kano kagari cyangwa umudugudu byagenze gute tumara kumenya amakuru hari umuntu waguye muri kano kagari twabasha kumenya inzego zibishinzwe inzego z'umutekano polisi n'abadaso ngo gufata umwanya wo gushaka icyabakisha umuntu nubwo bitaramenyekana ariko ntabwo ari umuntu kugira ngo ngo bamusanze mu mirimo. Amakuru mwayamenye gute? Amakuru ni umudamu wari ugiye kwa muganga ubwo agiye ngo kwihagarika abona imyenda abonye ishati n'agafuka karimo imyumbati agira amatsiko yo kumanuka aramanuka arakomeza ahita abona aho bagiye bakura umuntu aragenda biranga birabona ko hari umurambo bawatwikirije ibyatsi kandi ugace gasanzwe kamo umutekano muke se cyangwa ibintu bisanzwe ko umuganga uraguye ntabwo bisanzwe ni ibintu bisa nk'ibitunguranye. Icyo wabwiye abantu batuye hano ni iki ubutumwa wabaha kugira ngo bitabatera n'ubwo wabumve ko icyo nababwira kuko kuva inzego z'umutekano na RIB bahageze bagiye gukora inshingano zabo nkatwe rero nk'abaturage basigaye kwicungira umutekano yaba ari ku manywa yaba ari nijoro ikindi ubwo no gukaza no gukaza amarondo aha hose nk'ahantu hagaragara yuko hashobora kuba habera ibibazo twashyira abantu baba barebera abaturage bahita ibyo twaza gukora. Bigaragaye ko yishwe nijoro cyangwa ni ku manywa kuko aba baturage bamwe bambwiye ko ishobora kuba byabaye ku manywa kubera ko nta muntu wabihagazeho ngo abe yari ahari uko tubonye amakuru nonaha ubwo bitewe n'uko nta tutaramenya uwamwishe n'icyamwishe ntabwo naba ngo ni mu gitondo cyangwa nimugoroba ariko ikigaragara cyo ni uko hari mu masaha ya ngeyo ndeba ndabona biriya birimo mu gukerera birimo mu masaha mu gukera kuko amasaha yo kugera nta kimenyetso kigaragara ko ari nonaha cyangwa se kabiri ntabwo isaha ntabwo isaha ntabwo isaha ntabwo isaha ntabwo isaha byabereye mu myambaro yari yambawe n'uyu musore wamaze kuva kuri iyi si ya Rurema yasanganywe ibyangombwa by'ubuhunzi ari nacyo ubuyobozi bushingiraho buvuga ko ashobora kuba ari impunzi yari mu nkambi ya Mahama ifite amamuko mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. Kugeza kuri ubu inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bwatangiye igikorwa cy'iperereza kugira ngo hamenyekane ababa bihishe inyuma y'uyu mugambi mubisha. TV mu burasirazuba bw'u Rwanda.
Ndindahiro Valens Papi.